muraho nshuti zanjye zo kuri uru rubuga rwa YouTube, abasanzwe bankurikira nongeye kubaha ikaze, namwe mukinkurikira mbahaye ikaze. Ntiwibagirwe gukanda kuri subscribe kugira ntugacike video zanjye. Uyu munsi nagira ngo tuganire ku mudamu witwa Niyonagira Eliane. Ni benshi bamaze kumubona ku mateleviziyo atandukanye. Ni umudamu wavuze ko aho gusaba divorce yapfa. Uyu mudamu abamaze kumubona cyangwa bataramubona, mushobora gukurikira ibiganiro bye ku mateleviziyo atandukanye, Isimbi TV, Iyobokamana Televiziyo. Iki kiganiro akaba yaragikoranye n'undi mudamu witwa Shangazi Jenny Nyirahabineza cyangwa Nyirakabineza, akaba ari umufermiyeri. Bakaba baragikoze amezi ane ashize ku Iyobokamana TV, ariko njye nibwo nyikibona, kikaba cyananiye kukirarana. Iki kiganiro aba badamu bombi bavuze ko abadiaspora, abantu bari hanze y'igihugu, boza imirambo bakaba n'abayaya. Ubona iyi video akaba afite ukuntu yageza kuri aba badamu. Mumbabarire muyibangerezeho. Kuva mu gihugu ntibiri mu Rwanda gusa. Kuva mu gihugu si ubukene, si amahoro, si ukubura amahoro. Nta gihugu ku isi ari igifite amahoro kitigeze n'intambara, ari igihugu kitarimo kidakennye cyane, uretse ko nta gihugu kibura abakene. Nta gihugu na kimwe ku isi kitarimo abantu baho basohoka bakajya kuba cyangwa bakajya gukorera mu mahanga. Kujya mu mahanga ni uburenganzira bw'umuntu. Abantu bose ntibavamo ngo nuko babuze amahoro. Hari abagenda bifuza kuba mu bindi bihugu, hari abagenda bagiye gushakisha amafaranga. Kuva mu gihugu byabayeho kandi bizahoraho. Buri muntu wese afite impamvu imuvana mu gihugu, ari iy'ubukene. Si ukuvuga ko nimba Eliane ufite amafaranga n'uwo mudamu umaze kuvuga ngo afite amafaranga menshi, siko abantu bose bayafite. Yego, u Rwanda rumaze gutera intambwe, ariko harimo n'abakene. Ibyo nitwabyirengagiza. Hari abantu benshi barangije amashuri badafite akazi. Hari abantu bakora akabura nayo kwishyura inzu cyangwa yo kwivuza cyangwa kwishyurira abana ishuri. Hari umuntu nimba yumva yaravuye mu gihugu cye, singiye kuvuga u Rwanda gusa, yumva ko nta mahoro hafite. Amahoro y'umuntu ni uyamenya ku giti cye. Hari umutekano rusange, hari amahoro rusange, ariko umuntu ku giti cye ni we wimenya, akamenya amahoro n'ubwisanzure afite. Hago wavugira umuntu niyo yaba ari mu ngo. Twe nk'abantu dushaka kubona umuntu uri mu nzu nziza, afite amamodoka, afite byose, wa muntu uvuga ati uyu muntu yabuze iki, ariko nta mahoro afite akaruvamo. Icyerekeye diaspora, koza imirambo no kuba abayaya. Icya mbere cya byose siko kazi abantu bose bakora. Eliane na Jeanne, abantu muzi bagiye hanze, nimba boza imirambo, nimba ari abayaya, nimba boza wese, icyo ari cyo cyose bakora, akazi ni akazi. Ese mu Rwanda nta bayaya bafite? Wowe urimo kuvuga nta muyaya ufite? Ni uko yagiye hanze se? Ni uko mu Rwanda ari amahanga se? Mu Rwanda iyo abantu bapfuye bahamagara abadiaspora kuza koza imirambo? None se ni ukuvuga ko uwo uwoza umugaye? Wowe se nupfa uziyoza? N'umuyaya w'i Burayi ntabwo yitwa ngo umuyaya ngo yoze imirambo. Turi mu bihugu byateye imbere, turi mu bihugu abantu bangana. Abazungu nicyo baturusha. Ntibareba akazi k'umuntu, ntibareba ngo uri umuyaya, ntibareba ngo woza imirambo, ntibareba ngo woza wese. Bareba ko ufite akazi. Nta muntu ukugaya ku byo ukora. Umuyaya ukoropa, uwoza imirambo, ashobora no gukorera amafaranga arenze uwo muganga. Kandi amafaranga y'umuyaya
umuntu woza umurambo umuntu woza wese uri burayi ni benshi bambara costume bicaye mu biro kurangira bakabura amafaranga y'ishuri bakabura amafaranga yo kwivuza bakabura amafaranga y'inzu uyu mudamu Shangazi sinjye kumuvuga cyane kuko sindabona ibiganiro bye ariko Eliane reka nkwibutse wowe ubwawe ibintu byose waciyemo wavuze yuko mu mafaranga ya mbere menshi wabonye ni ibintu wagurishije ku badiyasapora none ubu bamaze kugeza aho ugeze uribagiwe si ibyo bintu ujya kugurisha abayaya n'abantu boza imirambo wabagaye kandi amafaranga ufite ari wowe wayakuye none ukaba umaze kurengwa dufite abantu benshi twabiguraho badafite ibitekerezo nk'ibyawe kandi nimba turimo kubikuguraho ugatanga imisoro nuko nyine turimo gushyigikira igihugu cyacu u Rwanda rumaze gutera imbere turataha kuko ni iwacu turahakunda ntago umuntu avi wabo ari uko hanze nawe wavu iwanyu nabaje no kuva mu nda ya mama suko nari mwanzi ndakura ndimuka suko nari impanzi ariko ndataha nkamusura nkasura inshuti n'abavandimwe n'abanyarwanda bari hanze suko bose banze u Rwanda kandi n'urwanze rufite uburenganzira bwo kumuvugira buri muntu afite impamvu ye ariko kujya mu mahanga si uko twanze igihugu si uko twanze kugiteza imbere urashaka kuvuga ko nta bantu bicwa n'inzara urashaka kuvuga ko nta muntu udafite arara ubu si ijambo mayibobo cyangwa ubukene buri mu kinyarwanda ariko ibyo bintu bidahari mu bintu bigize u Rwanda na diaspora irimo ni benshi bamaze kubaka amazu mu Rwanda suko babuze isambu iburayi diaspora si iburayi gusa hari abari muri Afrika y'Epfo hari abari muri Nigeria hari ndi mu bindi bihugu bya Afrika ni henshi hari abari muri Amerika ariko bava bakajya abenshi bamaze kubaka mu Rwanda nuko bafite gahunda yo kuzataha n'udashaka gutaha nawe n'uburenganzira bwe abantu bose bamaze kubaka muri Kigali abenshi saba bava mu byaro ko batagenda bakubaka mu byaro byabo abo ni bo wagahereyeho umaze kubona abantu benshi bafite ibibazo mu Rwanda hari abanyarwanda benshi bari mu Rwanda bamaze gutanga ifashanyo ariko ifashanyo nyinshi mbisubiremo iva kuri abo bantu muvuga ngo boza wese boza imirambo ni ukuvuga ko wowe uhuri wiyitirira ngo uri umunyagakiza nimba waragaye abantu biburayi bakora ako kazi abenshi muri bo bakabana kurusha amafaranga noneho abo mu Rwanda bo ubabonamo gute wamurokorewe ni wowe mbaza ese umuntu w'umukristo wemera Yesu uvugira muri ugendera kuri Bibiliya uvuga ngo usenga buri munsi nuvuga amagambo nkayo abantu badasenga bo bazavuga iki ese nubuhe butumwa urimo gutanga tuvuge n'abantu bari mu gihugu mu Rwanda ni bangahe bafite amashuri barangije kaminuza babuze akazi mu bintu bimwe biteye ubukene muri Afrika n'ukwiyemera no kwihagararaho no kugayana nkawe aho kugira ngo ibyo yize nimba nta kazi biramuha aho kugira ngo nako kubuyaya cyangwa no koza imirambo nk'uko bivuga agakore abone ikimugaburira aricaye yikoze mu mifuko gusa kubera imyumvirire y'abantu nkawe aho kugira ngo urye amafaranga y'abantu
bamaze kugukiza utangiye kubagaya, bigumane ubucuruzi mu Rwanda kuko made in Rwanda si wowe wenyine uyifite. Donc made in Rwanda Eliane, sinabiguzi wawe kugira ngo umenye ko tunakunda igihugu, niho nakumenyeye kuko ndeba televiziyo zo mu Rwanda, ndeba ibibereye mu Rwanda. Mu Rwanda ndahataha, mu Rwanda ni igihugu cyacu dukunda, cyatubyaye, twasize imiryango, inshuti n'abavandimwe, kugaruka tuzagaruka, n'abatabishaka ni uburenganzira bwabo, kimwe nk'uko n'ibindi bihugu abantu bagenda bagahera. Njya kukumenya cyangwa benshi bamaze kukumenya barebye ubuhamya bwabo bwa mbere, bareba ibyo wanyuzemo n'ukuntu Yesu yagukijije, tugira ngo nibyo ujye kwigisha abantu, kwihanganira ibibazo, gusenga Imana, kwereka abantu ko Imana ntacyo idashoboye. Ariko ubu sinzi wabaye shangazi uzajya uvuga ibibazo byo mu ngo ku mu mashuka n'ibiki byose, sinzi nimba waranabyigiye, utangiye kugaya no kuvuga nabi abantu bo hanze, uri warabyivugiye bwawe k'amafaranga menshi ukorera uyakura kuri abo bantu boza imirambo n'abayaya. So ari mu Rwanda hari abantu boza imirambo n'abayaya, tubabarira ibyo bintu ucuruza abari bigurishaho, natwe tuzagora ku bantu badafite imyumvire nk'iyawe. Abantu bajya kutugurisha ibintu baduha icyubahiro, harya ngo ujye uvuga shalom shalom. Ikindi mwavuze ngo abanyaburayi ngo abana tubarera nabi ngo kubera ko batemerewe gukubitwa, nibo bavamo abanywara madroge, nibo baba bajura, nibo baba ibirara, nibo bavamo byose. Eliane, mu Rwanda hera ku rugo rwawe ku baturanyi harimo ibirara bingahe? Kwavuze ukuntu wavuye iwanyu ntihari mu Rwanda, so na nyoko nta gitsure bari bafite, nako wowe navuze ukuntu se yari ameze, nuko utakubiswe? Ni banga bamaze gukubita abana babo bakabavunagura cyangwa bakabatera inkovu kandi aribo bazabavuza? Ni banga bamaze kubona bakubita abana bakanabica, umwana akiruhukira, umubyeyi akagumana ka gahinda katazarangira? Abana ni bangahe mu Rwanda bamaze kurara mu mihanda kubera inkoni zo mu rugo? Ni bangahe bamaze guhahamuka kubera inkoni zo mu rugo? None se Eliane nawe Jeanne, murashaka kumbwira yuko mu Rwanda ubu prize yose abantu barimo n'abo muri diaspora cyangwa n'abanyarwanda bakorera amakosa i Burayi bakabazana gufungirwa mu Rwanda, abantu bose basaze banywa urumogi banywereye muri diaspora baza gusarira mu Rwanda? Gusambana muvuga bihuriye n'uburere? Ushaka kubwira umwana ukamwigisha santima ni santima, waba uri mu gihugu waba uri hanze y'igihugu, nta muntu udashukwa. Reka nabigusubiriremo, turimo kuvuga ikinyarwanda, nta muntu udasambana. Wowe ubwawe ubwiriza ku bantu basambana ku ngo zananiranye, izo ngo ziba zarananiranye muri diaspora. Ese kuvuga amadroge inzoga zo nizisaza abantu, Rwanda bangahe bari mu gihugu basaze bataye akazi babaye ingegera babaye abajura bazira inzoga? Inzoga zikorewe mu Rwanda, zinywerewe mu Rwanda, ijambo urumogi nimba rutanwebwa n'abanyarwanda mu Rwanda, iryo jambo ryaturutse ryakabaye riri mu kindi kirimi kitari ikinyarwanda.
Mwakoze kunkurikirana kuri iki kiganiro, naho ubutaha mugire umugoroba mwiza. Bye bye, bisous.